Kwa hivyo, thank you.
the time of the suffering in the following generation. You are ready with this? You are ready with this? You are ready with this? Let's go.
Thank you.
total gifts tulimwona ulitanga gifts ulika mukanya kina wabyeyi bifuje kuri baza gutanga impano imbere y'abandi bose bashaka gushimira ababyeyi babo ndetse hari n'izindi mpano nyinshi bateguye